Ariko wowe mwiyerekwa wajya kuko inzoka irimo iragenda ku makaro, urumva iyo nzoka se atari kabutindi? Ni kabutindi. Ni kabutindi. Niyo yishatse kuvuga iki? Nyine urabyumva, ibigomba aba ari icyago cyangwa aba ari icyo kizaca, ariko mu bantu bawe bo muri vision mugezeho, bo mu rwego rwawe, babandi badakumirwa, babandi ugasanga n'utwaye imodoka mugenzi wawe uzakoreshwa n'umwanzi. Rero icyo wari mbajije cy'ibintu, icyo yakora ni ukwambara imbaraga, agasenga mu rwego rwo kurwana, agashaka abamufasha bagasenga mu rwego rwo kurwana. Yego, ndumva ari ibyo ngibyo. Nanone abantu banyemerere, nitujya tuza muri iki gice cy'inzozi, ni impano Imana yihereye apôtre, ni n'umubyeyi w'abantu benshi. Nanjye ndabizi, nzajya nsenga Imana mu bwenge bwo kubaza inzozi abantu barota, ubundi tugende tugendana nta n'ibyo tuzajya dutegura. Umwuka w'Imana burya niwe uzisobanura, abantu muzajya.